ruremesha n'abana be mu masomo anyise yungura musata ameze neza yabaye iki se mama nurunana Hello? Uramutse neza Chris. Aki, umeze neza? Uwapisha, ndumva ntazi uko meze mu mutima wanjye rwose. Umutwe nawo ntakigenda, umenye mfite n'umuriro. Uko urwaye Aki? Umutwe urakurya, ufite n'umuriro. Ibyo ko numva ari ibimenyetso bya malaria wacu nko kujyana kwa muganga we. Impamvu nameze neza ndayizi wikwigora Chris. Yose ni wowe. Anye. Karam. I'm serious. Ngira nimba urwaye nze mutware kwa muganga. Kuko n'ubundi ku ivuriro niho nkorera nta kigoye kirimo. Tuza ndi muzima kri. Ay. Nukuri ntuzongere yagi. Ubuzima ndabwubaha cyane rwose nta mikino. Kuko si waruhangayitse. Cyane. Umutima warumvuye mahubu. Oh, pardon Chris. Gusa n'ubundi nyine urabyumva ko umutima wanjye udatuje pe kubera kugukumbura. Nuko muri iki gitondo mfite akazi kenshi rwose nari gucaho ngaho nkabanza nkaguhobera umutima wanjye ugatuza. Aki, uzi kuvuga gutyo nkumva urukumbu zirurushaho kwiyongera. Cyose ko ari wowe ubiteye se. Si ubushake bwanjye Aki. Inama yaratinze ntinya kuguhamagara muri iryo joro ngo ntakubuza kwisinzirira. Kiri, wowe wemerewe kumpamagara igihe icyo ari cyo cyose. Ibyo bitotsi mbivuyemo nkavugana nawe, nahita mbona n'ibindi ku buryo bworoshye cyane. Ubuta rwose ntuzatinye kunkura mu bitaro. Aba bose nabo banga bimereye neza. Ese ubwo waje nkakubwira Mugwane? Mugwane waje nkakubwira. Basa kungira iki muto? Ndashaka ko dusubiramo ibyo twize, tutagera ku ishuri bukatunanira. Twize le jour de la semaine. Mu cyongereza se? Monday. Tuesday. Wednesday. Thursday. Kuno nuko rero bijya byagenze gutera. Ese byo nibiki muririmba abana ba? Iminsi icyumweru mu cyongereza papa. Papa uzi ko tuyizi no mu gifaransa. Ah, reka da. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Sunday. No, ni dimanche, Sunday ni mu cyongereza. Natukwirise papa. Ariko rero ndashaka ko munyigisha amezi mu Kinyarwanda noneho ngiwe. Kandi papa ziko tutayazo. Warayize mu ndirimbo. Ah, urabeshye. Tama gashya. Gashya narewero rw'amata. Zitsura si kamena nyakanga kanama. Papa na urayizi. Ariko niwize mu cyongereza rero. Cyongereza ye, cyo ntacyo nzi rwose. Icara hariya twigishe papa. Ngabe. Hauru mnyeshuri. Yena Mugwaneza turabari mubawe. Yes, I am a teacher. Papa, tell me days of the week. Ngunguchi Mugwane? Papa, reka mufashe. Monday ni kuwa mbere, subiramo Monday. Monday? No, papa, Monday. Monday. Monday? Yes, papa, you are a good boy. Papa, vuga ngo Tuesday. Today? No, papa, Tuesday. Today? Papa, byakunaniye kandi narya ruko bikoze. Ngo narya ruko bikoze ndagowe none. Oya muto, nge tica. Reka mufasha wishore. Sibyo, papa? Ko wagira ngo uyu munsi nturi bukore sereya? Ahubwo wowe ko wagakererewe bite? Oya sinakererewe, ngiye buri iminota yanjye mba nayibaze kuri gahunda, ndabizi neza ntabwo nakerewe. Nese ko utagiye ku kazi byagenze bite? Ngiye kwa Ruremesha gukamisha, ahubwo nze nitekera icyayi. Kutakoze se urarwaye? Oya, ndi muzima pe. Kuko nyine twarangije ibizamini, nta mpamvu yo kuzindukira ku ishuri. Abanyeshuri banjye ndabakosorera mu rugo. Mu kigo ndi bujyeyo hakeye. Okay. Ngize amahirwe yo guhura nawe ahubwo nye. Nagushakaga rwose. Nyumvira di, niho wanshakaga se kuki utaje iwacu cyangwa ngo nsange ku kazi? Ni ukuri nuko duhuye, ubundi numvaga nintangira ibiruhuko nzagushaka, nkabanza nkagushimira igitekerezo cyiza mwagize cyo gutangiza umugoroba w'urubyiruko. Ubwo wabyishimiye rero, ubwo natwe twungutse amaboko. Uzajya udufasha kwigisha urubyiruko. Nabonye ari byiza cyane rwose. Icyo muzankeneraho cyose ndahari.
hanyuma sanye karame ko hari umuntu wari wandanginzi kodeshwa mu rugi wanyu mu rugi wacu se eh kukumana kose ndashaka kwimuka nkava mu isantere urusaku rurandembeje pe nta nisuka ihaba nyirenza avuga nabi mbese nta mahoro nahagiriye mana we ubuse koko uwakurangiye kodeshwa wacu rwose yarakubeshyereya umugikari wacu haba inzi imiryango itatu imwe irimo abapagasi ba mama indaye saruramo imyaka indi ni igikoni mana we ubuse ndakura hehe inzu ko nshaka kwayo nishyuye nyirinzu nashiramo ku kwezi ngomba kwimuka koko ariko ndibutse di kwata nazi hari inzu kwata nazi sugira ngo ndahazanye sori na se ntumuzi eh sori na ndamuzi simukuru se wabudesi yanadukorana eh niwe rera tanazi ni umugabo we urakoze nokuri ndaza ku ihangane gato nitabiye umuntu we hallo hallo bona mutseneza mukobwa mwiza mwaramutse namwe musore mwiza sha twatandukanye ntakubaje uko umugoro wa urubyiruko wagenze none kugira ngo umpaye makuru neza nanashira ukumbuzi ngufitiye nyemerera ngo uhamagare kuri video call video call ubu ntibyakunda Chris ndacyari mu nzira njya ku kazi ubwo reka nihute ahubwo ngere mu biro byanjye ndahita nguhamagara a tout à l'heure Léa, Baisha, ngize impamvu ituma nihuta ubwo tuzasubira mwagiye ku ishuri rero natekereje umukino turi bukine mutashye muriteguye dukine yego eh wa mukino wo kubara abandi bakajya kwihisha noneho saye aha ninde rero ugiye kubara ugwa neza arabara tekanje ni wowe ubara mwige maka kugira ngo dukine twumvikana rero mugiye kubara uko muri babiri mugeze kuri 20 uri ngiye nge kubihisha hanyuma ni mumbona nanjye ndazambare namwe mujye kwihisha sibyo turabara duhumirize rimwe kwitegura kabiri kwisukura gatatu kwirukanka papa tugiye kubara niteguye 1 2 3 4 ko mutabara sibyo murimo nibiki kabaze mu cyongereza papa oya mwibara mu cyongereza mureke tubare mu kinyarwanda sibyo yego rimwe kabiri gatatu kane gatanu mutaniwa oranyibye sha dore urimo kureba nakuvumbuye gagenda twahumurije papa ariko noneho njye narumiwe koko niko rureme ubwo nta soni ibyo urimo ni ibiki soni zikize ndetse n'abana banjye mureganye ubwo niwumva se ko banigiramo imibare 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 nyine papa twakumvise n'akazi kawe ubura kujya kwihisha oya sha mwe muretse gato y'abana ba mwe muretse gato ya rwose mbanze sobanurire mama wanyu akamara ko kwiga binyuze mu mikino none se rureme ndakumva wahindutse mwarimu ryari ku buryo umuntu w'umugabo ungana nawe wererwa uti gihengo urakina n'abana ntabwo ari gutigiye murebwaye ubu ndafasha abana banjye kwiga imibare n'abagarira urukundo hagati yanjye nabo nge se baranyanga kuko gukina nabo bizatuma banyisanzuraho bakure batanyisha rwose ahubwo nawe vo dukine yego mama nawe ngwino dukine ye na mutoni wase turabara wundi papa na mama bajye kwihisha itubabona murabara natwe tujye kwihisha nta kibazo rwose nuko mugoro buhinda kuba imikino rero none se club yanyu ntagiteganyiriza urubyiruko ruje mu biruhuko haki urebye gahunda za club zipanze nk'uko bisanzwe nuko zahura nka kabiri kuko twumvikanye ko umugoro wa urubyiruko uzajya uba rimwe mu kwezi eh ubwo urubyiruko ruzaza mu biruhuko rero mukomeze gahunda isanzwe none se kuba bari mu biruhuko si ibisanzwe kiri nge ndumva atari uko mwabigenzanye kuko uwo mwanya bafite niho bakoresha bishora mu mibonano mpuzabitsina no kunywa ibiyobyabwenge ari nayo mpamvu numva mwari mukwiye guhura nabo mukabaganiriza kenshi uvuze kuri Chris urakoze kungirira inama ahubwo ndashaka ko murana bagenzi banjye dufatanye gutegura umugoro wa urubyiruko tubiganireho neza naho ndi mutagize icyo mukora bamwe basubira ku ishuri batwite abandi bagasubira baranduye indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina buri mukuri rwose ahubwo reka mpite nandikiranye neza na Felicien ejo tuzahure tubitegure neza good uriya se kumuhamagara ntiyitabe ashobora kuba atakumvise ariko ndaje gato wagi kugarutse utishimye se bigenze bite kiri
icyaro cyacu rwose nta kigenda. Barambwiye ngo nta projecte ziharisha. Kandi nashakaga kuva hano nkemuye ikibazo cy'igifu. Ukuntu ibara ryo twita ngo ni VIP muri Nyarurembo. Yatari umunsi w'isoko usanga rwose nta na kimwe bibitseho. Barampemukiye rwose. Gusa ndagera mu rugo ntekera. Ngo ubwo ubuzima bw'abaseri bateye isaso. Apo, nibutse ko mu rugo mfite indagara n'imboga. Ndagerayo nsonga ubugari. Ndumva mbabaje disi. Ko ushobora kuba utinya guteka? Simbitinya cyane, mbitinya nk'abandi basore bose. Ariko nyine nari nishyizemo ko uyu mugoroba ngiye kuwuguharira. Tugasangira ngataha ahita ninjira mu buriri. Ariko nungutse igitekerezo kiri. Uhareka guta umwanya hano, tukajyana iwawe nkagufasha guteka. Umva nabyanganye, wikwirirwa ubaza ahubwo reka njye kwishyura tugende. Ariko Sergi, urakomeje cyangwa uragira ngo unyumve? Uzi ko wagira ngo wari uhagaze mu muryango mama, unyinguriye nta nakomanga koko. Urumva iriya moto iri gutogotera mu marembo y'iwanjye asimbyuke rero. Nise kutava mu nzira ngo ntambuke. Niko nye. Karame. Ingeso utangiye ni bwoko ki wa mwana we? Izindi ngeso se kandi mama. Reka tuvuge ko wateze moto. Ariko se kumara umwanya ungana kuri uganira n'umumotari ukuzanye hanyuma yarangiza akagusoma ku itama. Urabona biriya bintu koko ari byo? Insetsa rwose. Wize kambwira ariko muko. Ahubwo se wowe mbwira ukuntu usigaye undebuzwa koko mama. Byose nabibonye nyine nari mpagaze hano muri iri dirishya. None se niwe wabibonye kuki utabonye wari untwaye? Uwo ari wose ntugomba gukora ibyo. Umusore mwiza nka Kirisi kuko ugukunda aguha agaciro azi wanyu tumubone rwose twishime mu muryango. None utangiye kumucangacanga n'abandi koko. Ariko sinamucangacanze nandi. Oya nye, ugomba kwisubiraho umwana wawe. Sinzahangana n'abashaka kukwicira ubukwe kandi nawe utabworoheye. Tekereza agize icyo akagucaho koko muri ya modoka ye, akakubona n'undi muntu w'umumotari noneho gufasha ikiganza, dore ko yari yanacyumanye. Koko mana yanjye, nta wundi musore namarana nawe umwanya ungana kuri ya tariki Kirisi mama. Tuza rwose umusore washimye niwe twazanye kuri moto ye. Yari Kirisi rero. Imodoka yagize akabazo iri kumukanisha, niyo mpamvu rero yanzanye kuri moto y'ikigo nderabuzima. Ahubwo Imana ishimwe noneho, numvaga ifuhe ryageze aha. Mbega umukecuru ufu, ariko mama nawe. None urumva ntari mukuri se? Yewe ndakuze bihagije, nzi icyo nshaka mama. Sinkiri ba bakobwa batendeka abasore nka bangahe barananiwe guhitamo. Nuko rwose mwana wanjye, ntuzanye mbura ikamba ryo kuba nyirabukwe bakomeye. Ahubwo uranyibukije mama. Kise adusura cyagiye ko yakuzaniye impano ukaba utarambwiye. Nkubwira iki se nye? Impano yaguhaye twahuye yamaze kuyifunga neza. Ndamwinginga ngo nambwire ikirimo arangarankanira. Nanjye sinzi ikirimo mwana wa, iracyafunze uko yayimpaye. Hakuse mama, uzi ko utagira amatsiko? Genda uyizane tuyifungure. Uyifungura se niyawe muko? Genda uyizane yewe tuyifungure turebe ikirimo. Uzi ko Chris yambajije niba warayishimiye nkarya iminwa? Oya nye, Imana yampaye ifunze neza cyane ku buryo numva ngishaka gukomeza kuyireba kuriya. Nubwo amatsiko y'ibipfundikiyemo atanyoroheye. Uriyicisha amatsiko se kubera iki? Ubwo wayizanye tukayifungura tukirebera mama. Nawe ugize amatsiko y'impano, ntuzacwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi Activity na Aurora Wihaze, no ku nkunga ya UNICEF binyujijwe mu Ishema Program. Mukayikurikira kuri Radio Disco wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.